Yesu ashimwe bene data. Amen, amen. Uyu ni wa mwanya mwiza w'ijambo ry'Imana tugezemo n'ubundi. Tugiye kumva icyo Imana itubwira mu ijambo ryayo, kubera ko uyu ni umwanya mwiza, ni umwanya ukomeye. Tuba tugiye gutega amatwi kubera ko Imana ituvugisha inyuze mu ijambo ryayo. Ibi ni ibyanditswe byera byahumetswe n'Imana, turabyemera kandi iri jambo riradufasha, iri jambo riratwigisha, iri jambo turunguka, muri iri jambo turunguka. Ndabizi neza kubwo gukunda ijambo ry'Imana, kubwo kuritega amatwi, kubwo kugerageza kubahiriza ibyo ridusaba. Hari ahantu tumaze kugera, hari ahantu tumaze kugera, hari ahantu nawe wumva ushikamye. Ibyo ari byo byose, hari intambwe wateye, kandi ndagusaba gukomeza, gukomeza, kuko turi mu rugendo, turi mu rugendo. Ntabwo tugomba guhama hamwe, ntabwo tugomba kwicara, ntabwo tugomba guhagarara, turimo turagenda. Turimo turagenda kandi bene data, aho tujya ni heza, aho tujya ni heza. Ijambo ry'Imana riri kudutegura, riri kudutegura muri uru rugendo, kugira ngo tuzagere aho tujya, tugeze ku kigero gikwiriye. Imana ishimwe. Ijambo ry'Imana rero rigenda riduhindura bashya, riduhindura bashya, riduteza intambwe, tuva mu bwiza tujya mu bundi. Imana ishimwe. Mbere yo kwinjira mu ijambo ry'Imana rero nahawe uyu munsi, reka tubanze dusenge. Mana, turagushima kubwo gukomera kwawe, turagushima kubwo kuturinda. Mana, warakoze, warakoze kuba wabaye mu ruhande rwacu, uraturinda, utugeza kuri uyu munsi mwiza waduteguriye. Mana, ibyo ngibyo turabigushimiye. Turagushimira ko dushoboje kuza mu nzu yawe, turagushima ko tugiye gusangira ijambo ry'Imana. Turinginze kugira ngo Umwuka Wera azaganze imitima yacu, ijambo ry'Imana turyakire neza turikunze, kandi rigire aho ridukura naho ridushyitsa. Ijambo ry'Imana tujye turyumva kandi turyumvire, dukore ibyo ritubwiye, kugira ngo tubashe gukomera muri uru rugendo. Urakoze rero, ngewe watoranyije kuvuga Mana nciye bugufi, ntaba ari njye, ntaba ari njye, ahubwo izina ryawe Mana rishyirwe hejuru. Ngaho rero ngwino ubane natwe, icyubahiro cyose tugihaye wowe, byose tubisabye mu izina rya Yesu. Amen, amen. Hari ijambo ry'Imana nahawe rero uyu munsi ngiye kubasomera. Ni inkuru imwe yanditse hano muri Bibiliya. Ni inkuru dusanzwe tuzi abenshi, ariko nshatse kuyisoma kugira ngo igire icyo itwigisha, yongere igire icyo itwibutsa, kubera ko akenshi twigira ku batubanjirije. Muri Bibiliya harimo abantu babaye intwari, harimo abantu bagiye baca mu bintu bikomeye kandi bakabicamo neza, mu butwari, mu kubaha Imana, mu kwihangana, mu gusenga. Abo rero nibo twigiraho, abo nibo twigiraho natwe mu gihe duhagazemo, mu gihe turimo, bikadushoboza, bikadushoboza gukomera, bikadushoboza kugera ikirenge mu cyabo, bikadushoboza kumva ko atari twe twenyine turi guca wenda mu bintu bikomeye, atari twe twenyine tugushije ishyano, atari twe twenyine wenda urugamba ngo turwana, kubera ko bene data turi ku rugamba, buri wese ari ku rugamba. Urugamba urwana si rwo ndwana, urwo ndwana si rwo urwana, ariko twese turi ku rugamba, turi ku rugamba mu buzima. Ubu buzima nuko nabivuze ushize ni ishuri, kandi umuntu agomba kwiga neza kandi agatsinda. Mwene data ndakwifuriza gutsinda. Urugamba uri kurwana sinduzi, amasomo uri gucamo ntabwo nyazi, ariko icyo usabwa ni ugutsinda. Imana ishimwe. Iyi nkuru rero irimo amagambo akomeye kandi ari budufashe, ari budukomeze, ari butwereke n'umurongo w'uburyo tugomba guhagararamo. Turasoma ibyakozwe n'intumwa igice cya 12, turahera ku murongo wa mbere tugeze ku murongo wa 19. Urumva ni inkuru irambuye, ariko utega amatwi, utega amatwi, kuko ijambo ry'Imana rigomba kuba muri twe rigwiriye, tukarikunda, ugakunda ko banagusomera ahantu nk'ahantu. Ubugingo se ko numva iyo mirongo ari myinshi, ni myinshi, ni byiza,
ni inkuru yabayeho kandi idufasha. Mujye mukunda ijambo ry'Imana, mukunde kuritega amatwi, ntukaryinubi. Imana ishimwe. Ibyakozwe n'intumwa gice cya 12, reka tuwasome mu izina rya Yesu. Mutwe w'amagambo haranditse ngo Herode ashaka kwica Petero, marayika aramukiza. Nuko muri icyo gihe umwami Herode afatiraho mu itorero bamwe kubagirira nabi, yicisha Yakobo inkota mwene se wa Yohana. Abonye ko anejeje Abayuda ariyongeza afatana Petero. Icyo gihe hari mu minsi y'imitsima idasembuwe. Amaze kumufata amushyira mu nzu y'imbohe, amuha abasirikare 16 kumurinda, bane bane, agira ngo azamushyire abantu Pasika ishize. Nuko Petero arindirwa mu nzu y'imbohe, ariko abitorero bagira umwete wo kumusabira ku Mana. Herode arayari umusohore. Iryo joro Petero yari asinziriye hagati y'abasirikare babiri aboheshejwe iminyururu ibiri. Abarinzi nabo bari ku rugi barinda inzu imboshye. Nuko marayika umwami Imana ahagararaho umucyo waka mu nzu. Marayika koma Petero umbavu aramukangura ati yuka n'ingoga. Iminyururu imuva ku maboko iragwa. Marayika aramubwira ati kenyera ukwete inkweto zawe. Abigenza atyo. Arongera aramubwira ati wifubike umwitero wawe unkurikire. Arasohoka aramukurikira, ariko ntiyamenya ibyo marayika akoze ko ari iby'ukuri, ahubwo agira ngo abihose mu nzozi. Banyuze ku barinzi ba mbere no ku ba kabiri, bagera ku irembo rikingishijwe urugi rw'icyuma rijya mu murwa, rurabikingurira ubwarwo. Barasohoka banyura inzira imwe, uwo mwanya marayika amusigaho. Petero agaruye umutima aribwira ati noneho menye by'ukuri yuko umwami Imana yatumye marayika wayo ikankura mu maboko ya Herode, ikankiza iby'ubwoko bw'Abayuda bwatekerezaga byose. Akibitekereza cyo asohora kwa Mariya nyina wa Yohana wahimbwe Mariko, aho abantu benshi bari bateraniye basenga. Petero akomanga ku rugi rw'irembo, umuja witwaga Rode ajya kubyumva, amenya ijwi rya Petero. Ibinezeza neza bimuza gukingura, nuko yirukanka asubira mu nzu ababwira yuko Petero ahagaze ku irembo. Baramusubiza bati urasaze, ariko akomeza guhamya ko ariko ko bati ahubwo ni marayika we. Ariko Petero akomeza gukomanga bakinguye basanga ariwe koko, barumirwa. Araba mama abasobanurira uko umwami Imana yamukuye mu nzu y'imbohe. Arababwira ati mubitekerereze Yakobo na bene data bandi. Arasohoka ajya ahandi. Bukeye abasirikare bashiguka imitima cyane, bananirwa kumenya uko Petero yabaye. Herode nawe amushatse aramubura, abaza abo barinzi ategeka ko babica. Ava i Yudaya ajya i Kayisariya, aba ariho aba twakira ijambo ry'Imana. Amen. Iyi ni inkuru ivuga ibintu byabayeho kandi bikomeye. Harimo rero inyigisho zikomeye cyane. Aha ngaha hariho akarengane ko gutoteza abayobotse Kristo, ko gutoteza abana b'Imana, ko gutoteza abakristo, kubagirira nabi, kubarwanya, kubabuza kwamamaza Yesu. Hariho akarengane gakomeye. Nk'uko Satani agenda ahindura strategy
nkuko Satani ari umunyamanyanga agenda ahindura bundi buryo bwo gutoteza abana b'Imana, bwo gutoteza abamamaza Yesu Kristo. Hari ukuntu abikora buryo kubatoteza, kubarwanya, kubarenganya, kubaca intege. Na n'uyu munsi Satani aracyabikora, ariko hashimwe Yesu utabara be, hashimwe Yesu ubibona kandi agatanga igisubizo. Aha rero Herode nyine yari yakamejeje, adashaka umuntu uvuga izina rya Yesu, adashaka abavuga ubutumwa bwiza, akabica bagahorana umutima uhagaze, bagahunga, bakameneshwa, bagakorerwa ibyamfura mbi. Imana itugirire neza. Hari akarengane gakomeye cyane. Mwene data, sinzi akarengane urimo, sinzi akarengane ukorerwa, ariko naje kugutangariza inkuru nziza. Yesu arakiza. Yesu arakiza. Yakijije Petero, amukiza amaboko ya Herode kino gihe tiyamwica kandi yari yabipanze. Imana idufashe cyane. Harimo yica ngo akongera ngo akiyongeza ngo kugira ngo anezeze Abayuda, apangira na Petero ngo amwice, bihura n'iminsi mikuru y'imitima idasembuwe. Avuga ati ntabwo mwica muri iyi minsi, reka njye kuba mubitse mu nzu y'imbohe, basika nirangira nzamurangiza. Wapi? Satani agupangira ibintu, Imana nayo iri gupanga ibyiza. Imana ishimwe. Yesu aracyakora ibitangaza, Yesu aracyaturengera. Bene data, arahari ni wicika intege. Yesu arahari, aramufata amushyira mu nzu y'imbohe, amurindisha abasirikare 16, 16 umuntu umwe. Petero yarakomeye, Petero yarakomeye, yari igihangange, yari mu Imana, urumva yaramutinyaga. Asirikare 16 ni benshi, nta mbunda yari afite. Petero nta mbunda yari afite, nta n'inkota yinjiranye, nta n'ikintu yinjiranye muri gereza, ntacyo, byose babaye umwatsi. Ariko bamushyira abasirikare 16 bose, mbega gukomera. Kubera iki se? Baramutinyaga rega, nubwo bamufashe bakamushyira mu nzu, ariko baramutinyaga. 16 bose, reka mbabwire bakozi b'Imana, bantu mubihagazemo neza, mugabo n'Imana neza, mujye mugenda mukomeye, muratinyitse. 16 bose ngo bamurinde ngo atabacika. Bari bafite ubwoba, bari bazi ko hari izindi mbaraga zishobora kumurengera. Hari bafite ubwoba 16, kandi nubwo ari benshi gute, baraferinze. Haleluya! Ingabo ziturwanirira nizo nyinshi, nizo zifite imbaraga. Babimenye. Petero n'umwe bamujyanye mu nzu y'imbohe, barakinze ibishoboka byose, iminyururu, abasirikare 16, ariko byarangiye gute? Icyama uhantu ukahumva, ntambara urimo sinzizi, ariko icyama ukajya mu kwizera ugahita ubona ko zizarangira ukaba amahoro. Nicyo bishatse kuvuga. Ntako batari bagenze kuri Petero n'ukuri, 16 bose abasirikare bafite intwaro, bambaye bikwije bya gisirikare, inzu y'imbohe ikinze, ahantu hangahe hose hakinze, hose harinze, ariko Petero agasohokamo. Jambo ry'Imana uyu munsi irashaka kutwereka imbaraga z'Imana. Imana dusenga ifite imbaraga zo kuturengera, tubigumemo. Nuko ariko ikindi nakunze cyane ku murongo wa 5, nuko Petero arindirwa mu nzu y'imbohe, ariko abitorero bagira umwete wo kumusabira ku Mana, aho kumusabira ku Mana. Imbaraga z'amasengesho, imbaraga z'amasengesho. Petero baramujyanye, bagiye kumurindira mu nzu y'imbohe kugira ngo Pasika ibanze ivemo, bamwice. Abitorero
Yemwe banyetorero mwe. Abitorero bagira umwete wo kumusabira ku Mana. Imana dusengira umva, yumva amasengesho yabo, yumva marira yabo, barataka baratakamba. Mana rengera Petero numukozi wawe arakuvugira vuga ubutumwa. Fasha abantu aritanga reba umuhati we Mana murengere mutabare igaragaze bararira barasenga Imana irumva Mana dusenga irumva bagira umwete wo kumusabira bagira umwete wo gusenga baratitiriza Mana tabara birakomeye imbaraga zacu zirangiriye wa Mana we ntihizawe zitangirira hari yageze Mana twe ntabwo twahagera hari yayinjiye twe ntabwo twahinjira ariko uri Imana itagira aho ikumirwa ahantu hose urahajya wa Mana we ahantu hose urahagera no mu nzu y'imbaho urahagera Mana na ziriya nzugi urazira gukinjira Mana tabara baratakamba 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 Imana irumva Imana dusenga irumva yumva gusenga Imana yumva gusenga nayikunda imbaraga z'amasengesho nuko Herode rero ngo arayaye umusohore ngo amwice urumva baratitirije arayaye umusohore pasika none ivuyemo uburyo burabonetse no kugira ngo mukoreho icyo bashaka baribwira ko babonye inzira baribwira ko none ibintu bitunganye baribwira ko amategeko bayubahirije ntabwo bamwishe mu minsi mikuru ya ahubwo none iminsi mikuru yarangiye noneho nta kibatangira barumva noneho bafite uburenganzira bwo gukora ibyo bashaka oya nta burenganzira bafite nta nabuki Imana idufashe cyane araya ari mu musohore ngo amwice Imana iratabara Imana iraseruka Imana iramurengera Imana iramusanga ku munota wa nyuma Imana itabarira igihe Imana itagikererwa oya Imana ntabwo igikererwa Imana dusenga ntabwo igikererwa ikohera ku gihe itabarira ku gihe isubiriza igihe haleluya isubiriza igihe Imana isubiriza igihe baraye bari umusohore ngo apfe Imana ituma marayika wayo aragenda marayika yinjira ahantu hose naho inzugi zaba zikinze kajana naho ibikuta byaba byubakishije amabuye y'imitamenwa marayika yinjira Imana ishimwe dufite marayika murinzi utureberera winjira hose arinjira sanga Petero mu nzu y'imbohe asinziriye iminyururu ku maguru no ku maguru araboshye Mana yanjye ararinzwe n'abasirikare bamuhagaze hejuru badasinzira Petero arasinziriye sirikare ntibasinzira umwana w'Imana arasinziriye araboshye iminyururu ku maguru n'amaboko arangije arasinzira ariko nyumvira arasinzira basirikare bari hejuru bo ntibasinziriye biturwanya bijya birara bidasinziriye biturwanya bijya bivunika cyane ibiturwanya bikoresha imbaraga zose abana b'Imana tugasinzira tukaryama tukizigwa kubera ko dufite utureberera ubundi se wakanura ngo ukore iki ntacyo dufite utureberera dufite uturwanirira Petero arasinziriye asirikare barakanuye nta nubwo barebaga bari bakanuye ariko batareba ngo barakanura ariko ntibabona bafite amatwi ariko ntibumva bafite amaso ariko ntibareba nuko abasirikare nabo bari bameze marayika arabinjirana komanga Petero aramukangura akimara kumukomanga iminyururu ivaho Imana yaje iba yaje iminyururu ivaho amukomanga ngo ati byuka kanguka kanguka akangutse nyine ntabwo yasobanukiwe tera umwitero wawe tugende nkurikira
arahaguruka aramukurikira. Baragenda, abasirikare basigara bahagaze. Ntumbwire icyo barebaga se kubakoraga iki. Hayiwe. Basigaye bahagaze aho n'intwaro nyinshi cyane basigara bahagaze. Petero na marayika baragenda. Banyanya ku rugi rwa mbere rurakinguka, abasirikare baruhagaze aho barurinze. Basigara bahagaze aho. Bagera ku rundi rugi barakomeza. Baragera ku rugi rwa ku irembo barakomeza. Marayika na Petero barakomeza. Basirikare basigara barinze ubusa. Bazajya barinda ubusa. Wagiye. Imana ishimwe. Petero ngo akagira ngo ayikurota. Nawe wagira ngo urarota. Hari ibintu Imana igukoreye ukagira ngo urimo urarota. Iyi Imana. Hari ibintu gukwera nawe ukavuga ati Imana we yego nuko marayika aragenda aramusohoye mugejeje hanze barenze umuryango wa nyuma marayika amusiga arigendera. Petero niko agaruye umutima abona ko atarimo kuruta asobanukira ko Imana yohereje marayika kumutabara umutwe ubwenge bukuragaruka abona sinzuzi abona ageze hanze noneho hakiri mu maboko y'abasirikare hakiri muri gereza yasohotse. Haleluya. Abona yageze hanze aravuga ati bya bintu ni seriye buri Imana yoheje marayika kunkiza ndabibonye amenye icyo gukora nawe aragenda ntabwo yasubiye mu buroko ngo ajye kwiha abasirikare yaragiye kandi amenya aho ajya aho yahingukiye rero hari iteraniro ry'abarimo bamusabira. Usenga Imana izajya iguha igisubizo kandi kikwereke Imana yagomba kwereka ko ibyo basengeye yabikoze. Imana igitwereka ko ibyo twasengeye ibitanze bikoze. Marahinguka mu basengesho. Umwana w'umukobwa ajya kumukingurira agezeyo. Akinguriye uko ageze ntabwo akinguye. Yumvise umuntu avuga yumva ni Petero. Hayiwe ubwoba ubwuzu ntumbaza uko yabifashe. Gukingura biramunanira munezero mwishi anasubira ati Petero ndamwumvise baturasaze. Petero wafashwe na Herode aho yamujyanye ntituhaze iriya gereza hari uyiyobewe uburinzi bwayo inzugi zayo hari utabizi nawe ngo Petero ngo se ntusaze cyangwa ni marayika ubonye atariko numvise ijwi ari iryo bati wowe urasaze. Petero nawe arakomeza arakomanga yariwe arakomeza arakomanga bagiye gukingura basanga niwe bashima Imana barumirwa baratangara Mana urakoze Mana urumva Mana urasubiza Mana turakubonye icyo wayo ni icyawe arabama abasobanurira yitonze uko byagenze arangije ngo arahava yamenye ubwenge. Kera kabaye rero abasirikare ngo baza gushiduka basanga nta Petero. Mana yanjye babura icyo gukora. Herode amushatse ngo amwice igihe cyari cyageze aramubura icyangi ni guhiga bikakubura mu izina rya Yesu aramubura abajije abarinze abasirikare ko byagenze barya indimi nategeka ko babica barapfarimo ariko Mana yanjye Imana iratangaje abari bo bapfa. Petero ariyimukiranya ahandi Imana ishimwe. Aha rero iyi nkuru irashaka kutwumvisha ko Imana dusenga ikomeye. Iyi nkuru yashaka kutwumvisha imbaraga z'amasengesho. Imbaraga z'amasengesho. Imbaraga zo gusenga Imana igakora. Imana itabara. Nuko. Petero arakira. Abasirikare bari bahaye kumurinda bose barapfa. Bari bazi ko ari bumwice abari bubapfa. Biba nka bya bindi bya Murudekayi na Hamani washakaga kumumanika bari bumanikwa si ikibazo nyamara abantu bajye bitonda. Petero arakira rero Imana iramukiza abasirikare babigwamo
baba barapfuye. Imana dusenga rero irakomeye. Iyi nkuru nitwumvisha ko Imana ikomeye kandi Imana itabara. Iyi nkuru kandi iratwumvisha ko imbaraga z'amasengesho zirakora rwose, icyo cyo ndakizi. Kandi izi nkuru ziratwereka ko akaga kabayeho kuva kera. Ntukajyeho rero ngurire uburoge nguri mu kaga byacitse byayobye. Akaga kamyeho, gusa umuti ni ugusenga. Umuti ni ugusenga no kwizera. Ikindi bene data nabonyemo, ikindi nabonyemo kandi kinakomeye, ikindi nabonyemo, marayika amaze kugera kuri Petero akamukomanga akamukangura, iminyururu ikavaho. Ikintu cyose marayika yabwiye Petero, Petero yaragikoraga. Ikibazo rero cy'abantu b'iyi minsi, ijambo ry'Imana ryavuga ntabwo bakora ibyo rivuga, barangiza ngo tuzatabarwa. Buriya Petero yadahaguruka nk'uko marayika yaravuze byari kugenda bite? Iyo atamukurikira kuko yaravuze ngo nkurikira, byari kugenda bite? Ariko koko namwe mumbwire, byari kugenda bite? Petero yavuga ngo Herode yamfashe, ndarinzwe n'abasirikare, ntaho ndi buke, ntaho njye. Byari kugenda gute? Ntitukarenganye Imana. Ikintu cyose marayika yabwiye Petero, Petero yaragikoze. Wakumva icyo ijambo ry'Imana rikubwira mwene data? Wakumva Imana? Hako ntitukikunde. Turashaka Imana idukorere ibi, turashaka Imana idutabara, turashaka Imana idukorere. Hari igihe Imana ikavuga ibyo tugomba gukora ntitubikore. Ngaho naho bipfira, naho ngaho, naho ntuzashakire ahandi, naho bipfira. Imana irashaka kutugirira neza, Imana irashaka kudutabara, Imana irashaka kudukiza, Imana ariko ntitwumva. Ikintu dusaba gukora ntitugikora. Aho tubwira guca siho duca. Ubwo se muragira ngo bigende bite? Nawe mbwira, muragira ngo bigende bite? Imana yigira iti, oya reka mbabaze. Marayika yabwira Petero ngo haguruka. Petero ntahaguruke, agakomeza kwiryamira. Byari kugenda gute? Iyamubwira ati nkurikira tugende, Petero akanga. Byari kugenda gute? Icyo ni ikibazo gikomeye, ni ikibazo gikomeye. Ijambo ry'Imana hari ibyo ritubwira, ijambo ry'Imana hari ibyo dusaba. Amatwi twayavuniyemo ibiti, ntidushaka kumva, ariko ngo turashaka gutabara. Ngagapfa kaburiwe n'impongo. None ibyo Imana idusaba gukora si byo dukora, ariko ngo turashaka kwidukorera ibi. None se Petero iyo atakurikira marayika, marayika ntabwo yari kuba atagize. Imana rero ntako ibitagize, ntako ibitagize. Ibyo dusaba nta nubwo bigoye cyane, ariko abantu barayinanije. Abantu barikorera ibyo bashaka, abantu baraca mu nzira bashaka, abantu baridegembya uko bashaka, abantu barakora ibyaha nkana, abantu barahemuka nkana, abantu baragambana ku manywa y'ihangu, abantu baricana, abantu barangana, abantu ngo Mana dutabare, Mana dutabare. Mureke twumvire natwe, twijye kumvira, twijye kumvira. Jambo ry'Imana ngo uwihangana akageza imperuka, uwo niwe uzakizwa. None kwihangana byakunaniye, uzakizwa gute se niba kwihangana bikunaniye? Imana itugirire neza. Imana ikavuga ati muve mu bibi, muve mu byaha, mukiranuke, mwihane. Abantu bakanga kwihana, abantu bakanga kwihana, abantu banze kwihana pe, abantu ntabwo bashaka kwihana. Mbese bigende gute? Bigende gute se? Bigende gute se? Muragira ngo se bigende gute? None se bigende gute? Bigende gute? Niba abantu badashaka kwihana, baragira ngo bigende bite? Imana idusobanurire. Ariko icyo nakundiye Petero ahangaha ni uko icyo marayika cyose yamubwiye gukora yaragikoze kandi arakira. Icyo marayika yamusabye gukora yaragikoraga kandi arakira. Bene data, twumve ijwi ry'Imana, twumvire ijambo ry'Imana. Wenda tureke abahanuzi da ngo bamwe baravangiwe, ariko noneho twumvire icyo ijambo ry'Imana ridusaba. Turikunde, dukunde kurisoma, kandi ijambo ry'Imana rirasobanutse. Ibyitwa ibyaha nyine ni ibyaha, abantu basigiririje ibyaha barabibatije bari kubigira byiza. Wajya ibyaha ni bibi. Ibihembo by'ibyaha ni urupfu.
bibatiza rero abantu nibihane abantu nibihane ubundi batabarwe abantu nibihane ubundi bagirirwe neza Petero yataza kumvira marayika yari gupfa yambwira ati dusohoka kanga byari kumurangiriraho yambwira ati byuka n'ingoga agakomeza kwiryamira byari kumurangiriraho muve mu byaha ubundi Imana idukorera ibitangaza Imana ishimwe bene data ijambo ry'Imana narikunze cyane kubera ko aririmo inyigisho nyinshi cyane ririmo gukomera kw'Imana ririmo imbaraga z'amasengesho ririmo kumvira kuntu Petero yumviye kandi agakira Imana ishimwe kuntu Imana yumva guse kuntu Imana itabara bene data tujye dusenga dusaba Imana ubundi twumvire ubundi dutabarwe Imana ibahe umugisha n'abazumva ijambo ry'Imana kuri Kwizera Yesu TV Imana ibaho umugisha kandi ijambo rizabafashe kandi turushaho gukunda Imana cyane no kuyumvira ubundi dusenge udasiba Imana nayo irumva kandi yiteguye kudutabara kudukiza kuturengera nkuko yabikoreye Petero reka dusenge Mana turagushimye kubwo ijambo ryawe ryiza iri ni ijambo rikomeye kandi irimo inyigisho nziza harimo gukora kwawe wa Mana we uri Imana ishobora byose uri Imana igera hatagerwa uri Imana ikora imirimo n'ibitangaza kandi uri Imana yumva gusenga warakoze kuko wakije Petero ukamukura mu maboko ya Herode ukamukiza abasirikare bari bamurinze ukamutabara warakoze harimo inyigisho zikomeye kandi ikindi bitwigishe ni uko Petero yumviye marayika yamubwiye akagikora Mana utwigishe kumvira twigishe kumvira ijambo ryawe ducaho utweretse Mana kugira ngo natwe dutabare urakoze rero ngaho ijambo ryawe rihekesha imirimo n'ibitangaza kandi icyubahiro cyose kibi cyawe yose bisabye mu izina rya Yesu amena amena